twicishije bugufi imbere y'Imana mureke dusenge. Uwiteka Mana ikomeye, twongeye gushima izina ryawe muri aka kanya, muri uyu mwanya tugiye kwigana ijambo ryawe, turagusabye kugira ngo nk'abantu duteraniye hano duhurije hamwe umugambi wo kwiga ijambo ryawe, iri jambo uriho umugisha kugira ngo ridusobanurikirwe kandi udusobanurire ibyiza byaryo n'impamvu riduhaye, mwami uduhe gukuramo ubutunzi buhoraho, ibyo tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Twongeye gushima Imana rero muri aka kanya kuba tugiye kwiga ijambo ryayo. Uyu munsi tugikomeje kwigana ibyigisho bivuga ku manda zirindwi nk'uko tuzibona mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya munani. Ubwa bushize twarebye iby'imanda ya kabiri, tubona n'ubusobanuro bwayo. Twasanze imanda ya kabiri yaraganishaga ku kugwa kwa Roma, ndetse dukuramo n'imiburo myinshi Imana yaduhaga. Ndetse mu manda ya mbere twabonye uburyo imanda ya mbere yaganishaga ku kugwa kwa Yerusalemu, ndetse n'uburyo tugomba kubyigiraho cyane kuko nibyo n'ibintu byanditse muri Bibiliya, ndetse twari twaranabonye byinshi. Ubundi manda ubwayo ibishaka kugaragaza ikintu gikomeye cyane, ibishaka kugaragaza neza ibyo bihe turimo ndetse n'ibintu byagiye bisohora. Kandi imanda zirindwi hano muri Bibiliya zishatse gusobanura ibintu byinshi cyane. Imanda ubwayo iba yerekana umuburo ku bantu runaka, ndetse kandi igahamya kurimbuka kw'ishyanga runaka cyangwa ikintu runaka bitewe n'iki, no kwanga imiburo y'Imana, ndetse akenshi na kenshi no guhana inkozi z'ibibi bitewe n'uko ziba zararenganyije ubwoko bw'Imana. Twabisomye mu gitabo cy'ibyahishuwe mu gice cya gatandatu, niho ku kimenyetso cya gatanu banditse ngo umwana w'intama, ubwo ni ku murongo wa cyenda, amenye ikimenyetso cya gatanu, mbona munsi y'igicaniro imyuka y'abishwe bahuje ijambo ry'Imana n'ubuhamya bahamyaga, batakana ijwi rirenga bati, ayi mwami wera w'ukuri, uzagezayo kudaca amateka no kudahora abari mu isi uhorera amaraso yacu. Ahangaha Imana ivuga bitewe n'uko ari ikintu gikomeye kigiye kubaho, ndetse gifite aho gihuriye no guhora amaraso y'abera. Niyo mpamvu rero uyu munsi tugiye kureba iby'imanda ya gatatu nk'uko tubibona mu byahishuwe igice cya munani ku murongo wa cumi. Haranditse ngo Marayika wa gatatu avuza impanda, inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri, igwa kuri kimwe cya gatatu cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Marayika wa gatatu avugije impanda, nuko inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri, igwa kuri kimwe cya gatatu cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Baratubwiye ngo marayika wa gatatu avuza impanda, inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri, igwa kuri kimwe cya gatatu cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Ndetse kandi barakomeza, iyo nyenyeri yitwa muravumba, kimwe cya gatatu cy'amazi gihinduka pusinto, abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yagize ute yasharirijwe. Ahangaha turareba iby'inyenyeri yagombaga kubanza kugwa, nuko ikagwa kuri kimwe cya gatatu cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Tugiye kureba iby'iyo nyenyeri. Ubundi muri Bibiliya inyenyeri ifite icyo isobanura. Mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya mbere ku murongo wa cumi guhera ku murongo wa cyenda, baranditse ngo nanjye icyo gihe narababwiye nti simbasha kubaheka jyenyine, Uwiteka Imana yanyu irabagwije, none dore muwanije ubwinshi n'inyenyeri zo mu ijuru. Ahangaha habwirwaga ubwoko bw'Abisirayeli. Imana yagereranyije Isirayeli n'inyenyeri, niko bimeze n'ubu ngubu. Umuntu w'Imana, Imana imugereranya n'inyenyeri. Ariko hano igitangaje ni uko bavuze ngo marayika wa gatatu avuze impanda, inyenyeri nini iva mu ijuru iragwa yaka nk'urumuri. Ibi byabaye ryari? Ibi byarabaye cyane, bisa n'ibyabaye igihe Satani yajugunywaga ava mu ijuru. Iyo tugiye mu gitabo cya Yesaya igice cya cumi na kane umurongo wa cumi na kabiri ngo wanyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke kuvuye mu ijuru ukagwa, uwaneshaga amahanga ko baguciye bakakugeza ku butaka, waribwira uti nzazamukanye mu ijuru nkuze intebe yanjye y'ubwami isumba inyenyeri z'Imana, kandi uti nzicara ku musozi w'iteraniro mu ruhande rw'imarayikasikazi, nzazamuka ndenge aho ibicu bigarukira, nzaba nk'isumba byose, ariko uzamanuka ikuzimu ugere ku ndiba ya rwa rwobo. Muri Bibiliya King James Version bakoreshejemo ijambo ngo o Lucifer, bagaragaza Lucifer, wa nyenyeri yo mu ruturuturu we, mwana w'umuseke
wanyereye mu ruturuturuwe mwana wo mu museke. Lusiferi ageranyijwe n'inyenyeri ndetse kugwa kwa Satani n'ubwibone bwe no kwishyira mu mwanya w'Imana no kuyamazina y'Imana, ibyo ngibyo ubwabyo byagaragajwe no kugwa kw'inyenyeri. Ndetse ni nayo mpamvu nkuko Satani nawe atunganye ari umukiranutsi imbere y'Imana akagira akagwa, ni nayo hagomba kuba ibintu bitangaje cyane. Uwahoze ari umukiranutsi ndetse uwari ufite umwanya mwiza wari ufitwe n'abakiranutsi ukagwa uva mu ijuru, ndetse yaka nk'urumuri, isa nk'iyaka nk'urumuri bwo nyine. Ibyo bintu byagombaga kubaho, hakabaho ubuyobe bukomeye cyane. Ubwo urumva nimba ari inyenyeri ni mu itorero ry'Imana, ndetse kandi inyenyeri nini ntabwo ari inyenyeri nyinshi iva mu ijuru iragwa, ntabwo ari ziragwa, ni inyenyeri imwe. Iki ngiki kigaragara nk'inyenyeri ikomeye yo mu buyobozi bw'itorero ry'Imana. Niko byagenze bitewe n'iki? No kwanga ijambo ry'Imana. Ndetse warakomeje ngo igwa kuri kimwe cya gatatu cy'inzuzi n'imigezi no ku masoko. Kandi tuzi ko ibyo ngibyo bishushanya iki? Abantu. Ndetse kandi twibuke ko muri biriya binyejana ubwami bwa Roma bwategekaga isi, tuzi yuko aribwo bwategekaga kimwe cya gatatu cy'isi, kuko bwategekaga Uburayi ndetse igice kimwe cya Aziya Ntoya cyangwa Aziya y'Iburasirazuba ndetse na Afurika y'Amajyaruguru. Nabwo bwasigaye Afurika y'Amajyepfo, Amerika ndetse na Aziya. Ibyo ngibyo ubwabyo uramutse ubigereranyije neza wasanga babiwanye na kimwe cya gatatu. Aho ngaho Roma yabaga yayoboraga ari kimwe cya gatatu, ahandi hasigaye ari bibiri bya gatatu. Uko nguko niko inyenyeri yagombaga kugwa, ndetse kandi ibi ngibi turabizi uburyo byasohoye mu mateka y'itorero. Ubwo ubuyobozi bwahindukaga bukomeye cyane, ubwo ubupagani bwifatanyaga n'ubukristo, nicyo cyakurikiyeho ubwo abantu bari bamaze kwanga ijambo ry'Imana. Ibi ngibi byasoje ubuhanuzi bwavugaga iby'imanda ya gatatu. Iyi manda ya gatatu nta kindi yerekezaho, yerekeza ku kurimbuka, gufata ubuyobozi bw'itorero rya Gikristo bukivanga n'ubutambyi bw'ibigirwamana, ndetse hakabamo ubuyobozi bukomeye, ubuyobe bukomeye cyane bitewe no kugwa k'ubuyobozi. Ibi ngibi tuzabona ingaruka zabyo mu gihe cy'imanda ya kane. Ndetse barakomeje ngo iyo nyenyeri yitwa muravumba, mu cyongereza ni wormwood. Iyo nyenyeri yitwa muravumba, ngo kimwe cya gatatu cy'amazi gihinduka pusinto, abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yasharirijwe. Inyenyeri yitwa muravumba cyangwa irindi zina ashobora gukoreshwa mu gitabo, tugiye kubibona hano mu gitabo cyo gutegekwa kwa kabiri igice cya 29 ku murongo wa 17 no kugeza ku wa 18. Utegekwa kwa kabiri 29 haranditse ngo muri mwe he kugira umugabo cyangwa umugore cyangwa inzu cyangwa umuryango umutima w'uteshuka uyu munsi ngo uve ku Uwiteka Imana yacu, ngo yabaguye ameze nk'inyenyeri agende ngo agende akore ibigirwamana byayo mahanga. He kuba muri mwe umuziwe ikishi n'igisharira cyane. Urumva icyo kintu gikomeye? Ngo Imana yarabivuze ngo muri mwe kugira umugabo cyangwa umugore cyangwa inzu cyangwa umuryango umutima we uteshuka uyu munsi ngo uve ku Uwiteka Imana yacu agende akorere ibigirwamana byo mu byayo mahanga. Reko muri mwe umuzi weri kishi n'igisharira cyane. Ahangaha mu busobanuro bwiza bw'isomo tubona mu gitabo cy'ibyahishuwe igice cya 8:11 muravumba. Iki gito bakoresha ngo umuzi weri kishi n'igisharira cyane, mu cyongereza naho bakoresheje ijambo wormwood, byose bisobanura iki? Umuravumba. Imuravumba ishushanya iki? Iki kintu gusenga ibigirwamana byageranyijwe n'iki? N'umuravumba. Noneho hano igitangaje no kwavuze ngo kimwe cya gatatu cy'amazi gihinduka apusinto, abantu benshi bicwa n'ayo mazi kuko yagize ute yasharirijwe. Apusinto ni iki? Apusinto igereranya iki? Iyo tugiye mu gitabo cya Yeremiya baduha igisubizo. Yeremiya igice cya 9:12 baratubwira ngo Uwiteka niko kuvuga ati, kuko baretse amategeko yanjye nabashyize imbere, ntibumvire ijwi ryanjye haba no kurikurikiza, ahubwo bayobejwe n'imitima yabo inange n'ibigirwamana bya Bali, ibyo basekuruza babigishije.
Nicyo gituma Uwiteka Nyiringabo Imana ya Isirayeli ivuga iti dore ubu bwoko ngiye kubuha uburozi bwitwa pusinto ndetse mbaye no kunywa amazi akarishye. Impamvu ni iyihe? Ni uko bari baretse amategeko y'Uwiteka ndetse kandi Yakobo yaranditse ngo uwishe rimwe aba yishe yose. Ibi ngibi bihura cyane neza n'amateka y'itorero rya Gikristo uko yagiye atangira ndetse ubuyobozi bukagwa ndetse kandi ibintu bigahinduka gutyo ubwo bangaga itegeko rya kabiri bakavuga yuko gusenga ibishushanyo bitemewe ahubwo amashusho y'ibigirwamana bakayahindura ngo ni amashusho y'abatagatifu na Yesu ngo ni Imana Bikira Mariya uko nguko niko byabaye ndetse ngo amazi kimwe cya gatatu cy'amazi gihinduka apusinto abantu benshi bicwa nayo amazi uko yasharirijwe. Urupfu ni uruhe? Urupfu ni uruki? Ni ukuri ubugingo buhoraho. Naho abatabuze ubugingo buhoraho ni abantu bameze bate? Ni abantu Imana ibigaragaza urupfu rwabo nko gusinzira ndetse kandi ikintu Bibiliya itubwira nuko abantu benshi bapfuye bitewe nuko amazi yasharirijwe. Ibi ngibi byasore mu mateka y'itorero mu kinyejana cya kane ubwo itorero ryinjiragamo ubuyobe bukomeye cyane itorero rya Gikristo bitewe no kurenganywa ryinjiyemo ubuyobe bukomeye cyane maze abantu bariho icyo gihe barayobwa cyane. Nibwo umwami Constantine yimye ingoma nuko yarangiza agafata ubupagani akabuhuza n'ubukristo, imyizere ya gipagani akayihuza n'imyizere ya Gikristo. Iyo dusomye tugiye kureba amateka y'ibyo byagenze n'uburyo byasohoye ubuhanuzi, tugiye kureba uburyo Constantine yakoze ibintu bikomeye cyane. Turaza no gusobanukirwa muri aya mateka ikintu kitubwira ko nko kugwa kwa Satani uko byagaragaje nko kugwa kw'inyenyeri, uburyo mu byashyo cya 13 ngo ku murongo wa mbere bavuze ngo ngiye agara ku musenyi wo ku nyanja ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hari ibisingo 10 no ku mitwe yayo hari amazina yo gutuka Imana. Iyo nyamaswa nabonye yasaga n'ingwe, amajanje yayo yasaga n'aya aruko, akanwa kayo kasaga n'akinare. Cyakiyoka kiriho imbaraga zacyo n'intebe yacyo y'ubwami n'ubutware bukomeye. Icyo kiyoka nta kindi ni Satani. Satani yafashe intebe y'ubwami ayihereza umwami, ayihereza umwami cyangwa ubupapa. Ubutegetsi bwa papa bufata intebe ya Satani. Niyo mpamvu kugwa kw'inyenyeri cyane bishushanya ubuyobe bukomeye mu buyobozi bw'itorero rya Gikristo ndetse no kuza k'ubupapa usimbura Roma pagani, kuko Roma pagani yari imaze kurimbuka nk'uko twabibonye mu manda ya kabiri. Baranditse ngo ibyankora mu gitabo cyitwa ibyankora ruguma bya Vatican cyanditswe n'uwitwa Dr. Alberto Rivera kuri page 66. Baranditse ngo noneho ubu tugiye kugira icyo tuvuga ku wundi mwanzi ukomeye cyane wa Roma itorero rya Orthodox. Impagarara zatangiye ahagana mu mwaka wa 333 nyuma ya Yesu Kristo. Muri icyo gitorero rya Gikristo ryari ryibasiwe n'ibikorwa by'akarengane gakomeye bakorerwaga n'abapagani b'abarumani. Nyamara nubwo hari ako karengane, umubare w'abakristo wariyongeraga. Umwami w'abami yagerageje guhagarika ibyo bikorwa by'abakristo ariko ntiyabigeraho. Ubwo bashyizeho itorero rya Gikristo rififitse ryagombaga kugenzura abizera rikoresheje iterabwoba n'imigenzo ya gipagani. Bakomeje batubwira ngo uko byagenze, nk'uko twari tumaze kubivuga ngo dore uko byagenze biturutse ku gucika intege no kugwa k'ubwami bwa Roma. Abayobozi b'icyo gihe basimbuje imyambaro yabo ya cyami imyambaro yakwitwa iya Gikristo. Nyamara gahunda ya gipagani ntacyo yahungabanyeho. Icyo bakoze gusa no guha amazina mashya ibigirwamana byabo bya kera n'ibishushanyo byabo. Jupiter yahindutse intumwa Petero, Venus cyangwa Venice yahindutse Bikira Mariya ETC n'ibindi byinshi nyine. Mu mwaka 313 nyuma ya Kristo, umwami w'abami Constantine yatangaje iteka ryo koroherana. Mu kwitangaza kwe nka papa wa mbere yashakaga guhuza abapagani n'abihaye Imana, abamukuramya bari kwa gipagani n'inyigisho za Bibiliya. Ibi ngibi bigiye kongera bibeho ubwo nako byanabayeho ubwo ubwami mu kwiyoroshya bugiye gusaba guhuza ubupagani n'ubukristo. Nyamara ibyo ngibyo ntabwo bizigera bibaho. Ntabwo ubukristo bushobora kuza n'ubupagani. Usibye abakristo gito babandi abakristo batubaye Imana nibo bakora ibyo bintu bigahinduka gutyo. Urwo ruvange rurimo urujijo rw'ubukristo n'ubupagani nirwo rwadeye imikorere ya Kiliziya ya Gatolika y'i Roma. Abantu b'abanyedini b'abagabiriya bari bazi neza ko inyamaswa nyakuri yari imaze kuremwa kandi yitaga ubukristo. Bari bazi ko ari iyobokamana ripfuye rinyuranije rwose na Bibiliya kugira ngo barengere imiryango yabo ubwo bahungiye mu misozi. Amaze kwivana no Constantine yahaye umwepiskopi w'i Roma izina ry'icyubahiro Pontifex Maximus rimushyikiriza inshingano za papa. Constantine yagiye i Byzance, soma Byzance.
mu mwaka 333 aho umugi isura nshya maze awita Constantinople. Kubwo yakomeje kuba indahemuka kuri Kiliziya y'i Roma. Igihe cyagiye gihita habayeho kwigabanyamo ibice kwa Kiliziya Gatolika y'i Roma hagati ya Roma y'Iburengerazuba na Constantinople y'Iburasirazuba. Ndetse Constantinople yahindutse icyicaro gikuru cy'itorero Orthodox, Kiliziya Gatolika y'i Roma n'itorero Orthodox bihinduka abanzi bakomeye. Ibyo ngibyo ayo mateka icyo tubwiye twasomaga mu gitabo Ibyangombwa bya Vatikani paji 366 kugeza kuri 377. Icyo batubwiye ni uburyo itorero ryaguye ndetse kandi ubuyobozi bukomeye bw'itorero bugakora ibintu bibi cyane. Ndetse iyo dusomye mu gitabo cy'intambara ikomeye baduha amateka y'uburyo uyundi muntu witwa Bishop Eusebius wakoze ibyangwa n'Uwiteka bibi cyane, nuko akabeshya ikinyoma cyo guhinduka ku isabato biturutse mu buyobozi. Barakomeje ngo amaze kubona ko itegeko ry'umwami ridahagije kuba ryasimbura ububasha bw'Imana, Eusebius umwepiskopi mukuru w'Ikayisariya washakaga kwemerwa n'ibikomangoma kandi akaba inshuti idasanzwe n'umujyanama wa Constantine, yatanze igitekerezo cy'uko isabato ari wo munsi wa karindwi Kristo yayihinduyemo icyumweru, umunsi wa mbere w'icyumweru cyangwa dimanche cyangwa sande. Nyamara ariko nta bahamya na bumwe yashoboye kubona mu byanditswe byera bwemeza izo nyigisho nshya. Eusebius ubwe nubwo atabishakaga yemeye ko atari ukuri kandi yerekana ko ba nyiri iyo mpinduka, aravuga ati ibintu byose byagombaga gukorwa ku munsi w'isabato twabyemeye ku munsi w'umwami. Ibyo ushobora no kubisanga mu gitabo cya Robert Cox cyitwa ngo Sabbath Laws and Sabbath Duties kuri paji 538. Nubwo igitekerezo cy'umunsi wa mbere w'icyumweru nta shingiro cyari gifite, cyakoreshejwe mu gutinyura abantu kubaha kuribata isabato y'Uwiteka Nyiringabo. Abifuje bose icyubahiro cyo mu isi bahisemo iminsi mikuru ya gipagani. Uko niko byagenze, amateka arongera arasohora, nuko ubuyobozi bw'itorero rya Gikristo burarimbuka ndetse kandi burago nk'uko inyenyeri yagaragajwe nyuma hano mu gitabo cy'Ibyahishuwe. Ndetse kandi imanda ya gatatu nicyo ibishatse kutubwira. Mbese twebwe dukwiye kwigira iki kuri ibyo ngibyo, ko dusobanukiwe neza yuko impamvu Imana yemeye ko zivuga ko ari ukugira ngo ziduhishurire ibintu bikomeye cyane. Mu gitabo cy'Ibyaduka byo minsi y'imeruka ku gihamya cya 640 kuri ubwo ngubwo ni kuri paji ya 180 baranditse ngo inyenyeri itari imwe twari twishimiye kubwo kurabagirana kwayo nibwo izazimira mu mwijima. Ibi bintu biratangaje. Igihe kigiye kugera ubwo inyenyeri muri kino gihe mu itorero ry'Abadivantiste ndetse no ku isi inyenyeri nyinshi zari zisigaye zimurikira isi zigiye kugwa, maze tukabona ubuyobe bukomeye mu itorero, abayobozi ubwabo ndetse ubuyobozi bukagwa bukagera hasi, ubwo abantu b'Imana bazarenganywa cyane. 341 ngo abantu b'Uwiteka yambitse icyubahiro cyinshi mu biheruka by'amateka y'isi bazigana Isirayeli ya kera. Iyo habayeho gutandukira amahame akomeye Kristo yashinze mu nyigisho ze, gutegura imishinga ya kimuntu, gukoresha ibyanditswe byera mu kurengera ibikorwa byakoreshejwe na Lusiferi, bizanangirira abantu mu kudasobanukirwa kandi ukuri bari gukenera ngo bagendere kure y'imirimo y'ubuyobe kuzava mu mitima yabo nk'uko amazi ava mu kibindi cyatobotse. Vuba ahangaha cyane hagiye kuba ibintu bikomeye cyane. Abantu benshi mu itorero ndetse bagiranywa n'inyenyeri bagiye kurimbuka bitewe n'iki no kwihambira ku by'isi. Ndetse kandi ku gihamya cya 767 barakomeje baratubwira ngo benshi mu bumva ubutumwa umubare munini cyane ntibazagaciro umuburo ukomeye. Benshi ntabazigaragaza ko bakiranirwa ku mategeko y'Imana ari nayo gipimo cy'imico. Abagaragu b'Imana bazitwa ko ari abaka. Vuba ahangaha ibintu bigiye kongera bibe. Ndetse murabizi n'uburyo byabaye abana b'Imana ndetse ku maradiyo menshi ndetse no ku maradiyo y'itorero ubwayo basigaye batangaza yuko abantu bigisha ukuri nk'uko kuri ari abaka, bakabita abanyabinyoma, bakavuga ngo rero ubungubu hadutse ababwiriza benshi barimo kubwiriza ibinyoma kandi ibintu bakoresha ari bihamya byo muri Bibiliya n'umwuka w'ubuhanuzi. Mbega ibintu bibabaje, radiyo y'itorero ikavuga ibintu bibabaje nk'ibyo ngibyo, ngo umwigisha umwe uri gukora ibyigisho warimo gukora ibyigisho bivuga uburyo icyacumi kigomba gutangwa, ndetse agaragaza neza ukuri aho kuri, yerekana neza yuko icyacumi kigomba guhabwa
abantu bose bari mu murimo wa Kristo bitanze bakareka imirimo yabo. Iyo mubwiriza yagaragajwe rwose aharabikwa nk'umuntu uri kubwirizwa inyama kandi bihamya ngenzi neza koresha ni hamya yo mwuka w'ubuhanuzi ndetse no muri Bibiliya. Muzabikurikirana ibyigisho byitwa ngo mbese kimwe mu icumi gikwiye guhabwa, ndi muzasangamo ukuri kwabyo. Abagabura cyangwa abungeri bwo ni abapastori bazagira rubanda inama zo kutabategera amatwi. Ibyo birimo gusohora cyane, ndetse tuzi n'uburyo ababwiriza benshi barimo guhagarikwa. Ibindi birimo kugaragaza iki? Birimo kugaragaza neza yuko ubuhanuzi butangiye kwisubiramo, inyenyeri zikomeye zigiye kugwa cyane. Ngo Nowa nawe bamufashe batyo mu gihe umwuka w'Imana yamuhatiraga gutanga ubutumwa abantu babiteguye cyangwa batiteguye kumutegera amatwi. Ngo 1:6 abantu bamwe bazakira iyo miburo ariko izasuzugurwa na benshi. Gihamya gikurikiyeho, abungeri b'ibyamamare, ubwo ni abapastori b'ibyamamare cyangwa abakuru b'itorero b'ibyamamare, tuzi tujya twumva ku mateleviziyo tunababona ndetse n'ubunyamakuru bahura bavugamo, kimwe n'abafarisayo ba kera buzuyemo n'uburakari bitewe n'uko ubutware bwabo buzaba bwakemanzwe. Ubutware bwabo buzaba bwakemanzwe ngo bazarega ubutumwa bavuga ko buvuye kuri Satani, kandi bazagurukiza imbaga y'abakunda ibyaha, kwanga no kurenganya abamwamamaza. Ibi bintu bigiye kubaho ndetse byanatangiye no kubaho. Abungeri b'ibyamamare, abapastori b'ibyamamare barimo kwigisha yuko abantu barimo gukoreye kuvuga ukuri bagomba ari abantu barimo kugomora abantu kuri leta, bakabafata nk'abantu rwose bagomba gusuzugurwa, ndetse barimo gukingira kugarura ubwami bwo mu ijuru kugira ngo abana b'Imana batinjiremo. Bene data, ibintu byabayeho birimo kongera kubaho. Mbese kuki tutagira amaso ngo twitegereze? Ibintu birakomeye cyane, byageze ahantu bikomeye, kandi tugomba kuba turi maso. Nshuti bene data, ibintu nitutabyitaho tuzarimbuka. Reka mbasabire kugira ngo Imana ibane natwe, tumenye yuko ubuyobozi bw'amatorero muri kino gihe burimo gukora ibintu bikomeye. Burya Yesu ntabwo arenganyijwe n'abami b'Abaroma, ahubwo igitangaje yarenganyijwe n'iki? Yarenganyijwe n'abafarisayo, abanyedini bo mu gihe cye n'abatambyi bakuru. Abo ngabo nibo bagiye gufata Yesu kugira ngo bamufunge. Birababaje cyane ibi bintu. Ni nako ubu ngubu bigiye kongera kuba. Abana b'Imana bitondera isabato yo ku munsi wa 7 mu itegeko rya 4, ndetse kandi babwiriza ukuri nk'uko kuri mu ijambo ry'Imana, bagiye kuregwa. Kandi igitangaje bazabarenganya ni abanyamadini. Mure mwiteguye, mureke ibyo bintu bitazasohora. Muzajye mwumva amagambo bavuga, muzasanga icyo bashaka kwerekeza atari kwerekeza abantu ku ijambo ry'Imana no ku gitambo cya Kristo, ahubwo ari ukuberekeza kuki? Ari ukuberekeza ku by'isi bishira. Ubuhanuzi bwo kubaha amamodoka, ubuhanuzi bwo kubaha akazi, ubuhanuzi bwo kubahanira amahoro mu isi, ubuhanuzi ibintu byigisho nyinshi cyane, izo gukundana n'abantu. None hari n'abasigaye bigisha komedi, abapastori b'abakomediye, kandi abo ni bo bakunzwe cyane. Birababaje abantu bakunda ibintu nk'ibyo ngibyo. Abayobozi b'amatorero barimo gukora ibintu bikomeye cyane. Bene data, nimudakurikira ijambo ry'Imana ngo mwite ku byo Imana yavuze ubwayo, amaherezo ni ayandi, ni ukurimbuka. Reka nsabe kugira ngo mwese mutekereze kandi mwicishe bugufi, muhumuke kugira ngo mubashe gusobanukirwa neza n'ibirimo bigenda biba. Reka twicishe bugufi dusenge. Uwiteka, wowe Imana ikomeye wari mu ijuru n'isi, twongeye gushima izina ryawe. Dore akanya nk'aka ngaka tukuje imbere kugira ngo twige ijambo ryawe. Ngwino uyobore imitima yacu, uduhe guhishurirwa ukuri. Tubonye yuko inyenyeri nyinshi zaguye ndetse n'ubwo zirimo kugenda zigwa. Ngwino ubane natwe kandi uturinde. Ibyo tusabye twizeye mu izina rya Yesu. Amen.